Thank you so much and welcome back. Reka twinjiye mu gice cyacu cya nyuma cy'ikiganiro nyuma karango ka game no umukino twikinira hano muri studio twebwe tukaryoshya nawe dukurikiye ukawenjoyinga akaryoherwa. So uri tayari? Ndi tayari. Neza cyane. Hano hari bibazo. Hi ITV ni Nicole Kaciru, ubwo ni Kaciru mumbarize Muyango niba ateganya gukora ubukwe. Jewe ndateganya gukora ubukwe. Bravo. Ntunivune. Ntunivune. Mbariza Muyango ngo nicye kintu yicuza mu buzima bwe ni grace. Kintu nicuza. Nacyo. Yego. Kereka ngiye maze nk'umunsi wose ntekereza icyo kintu kuko sofa ikiri hafi nacyo. Uri mutaraga abantu barimo. Ninana mbariza Muyango ngo niriye jambo akunda kubwira Kimenyi ijambo mbese ritajya ripfa kubura ku munsi butakwira utamubwiye ndawukunda. No, niteje abatwanze. Ufite umuntu butakunda ibibazo byakubaza ntose ko atari wowe ndi gusoma hano ibintu abantu niwe bazakubaza. Zuzuwe ngo arakwikundira cyane mwambaye neza ugiye na Trick and Miyango sha mwambaye neza we love you sana ni Zuzu Kamembe. Oya nsigaranye bibiri ni byinshi ndi kugerageza gutoranya ibikomeye. Hello ni Gisele Merere Kabeza mbariza Muyango ngo akunda kurya iki mu buzima. Nkunda kurya ifiriti. Yego. Azi ukuntu mba mfite ibibazo ibisubizo by'abana nshobora kubivuga abantu bakavuga se ya mukecuru ifiriti. Ega turi mukecuru ye nkunda ibintu by'abana. Hello ni umukundwa wenda ndasoreza kuri iki keretse ntihazi ikindi gikomeye kurusha iki wenda nakiyongeza kugira ngo tuze kujya no muri idea yacu imeze neza we ikigaragara cyo famige oya akashyenda. Okay harimo cyane. Okay hello ni umukundwa mbariza Muyango ngo yahuriye he na Kimenyi bwa mbere ati ndamukunda koko ngaragukunda cyane. Eh hey, ndamukunda cyane bwa mbere uhura na kipa mwahuriye bwa mbere na hanze ni kimwe wowe sinzi izina ryawo pe. Nubwo nyine namubonye gutya wumva bishashe buriya nawe harya ngo nihe noze message mbonye hano nisome nagarimbi cyane nubwo yireke nagarimbi noneho n'umuntu uri muri Azerbaijan ari muri Azerbaijan ni mu bihugu by'abarabu aho ngaho Azerbaijan arabaza ngo I'm in love with that lady I need a baby from her. Uko mige? Icyo ni icyifuzo. So ku cyifuzo cye uramumarira iki? Ni nini utabona uko ubivuze? Uzi ko numva nakuvugira. Nakuvugira. No. No. Ariko wowe uraza. Narinzi ko nacitse ibibazo mu banyamakuru. Shabazi kubera ukuntu ngo ndi mu gitano wambaje numva mpfuye. Ngo umubera bwa mbere ngo ntabwo wavunitse umugongo. Wowe? Iyi koko ni nsumba. Wowe ntabwo wavunitse umugongo. Wowe ni wowe utaravunitswe ku mugongo. Oya. Kansomi cyane ma basi twigire kuri deya yacu. Sibyo? Muraho umwaka mushya muhire buryo. Ubuse ubu ni Muyango wa Kimenyi sha ni mwiza pe ntabwo ari umuzi n'uyu wa wundi wabiciye bigacika usha n'ukuri ni mwiza ni cyuki mountain. Aba bantu ngo noneho ngo miliyoni ngo barashaka gushyira ngo miliyoni ngo ebyiri z'amadolari wa muntu uri muri Azerbaijan ukamukubita akanana eka Buryohe mbariza Muyango akunda gukora iki ndagukunda ni Latifa urakoze cyane Latifa
nenda ukunda ukunda gukora iki niba sinzi cyashatse kwaza niba ari mu rugo niba ari mu buzima bwanjye iyo free time nkunda kuryama iyo nakazi mfite nkunda kuba niryama yende kuruhuka ntagire ba filme ako nejo nari nagari cyane ukunda filme zihe zo gukubita zo ku oya we yo se cyano kwije ene ngo nizo gukubita uyu ngo yiremeze inshobora nako nari filme tamo gukubitana kuri technique chaka mushireho ubwiza bw'uyu mwana umwari mushireho buranga bwe nzembereke cheri sekera abantu no kuno nifashe nk'umushyitsi ubugire rwaye nk'umushyitsi kubera ko ngoze ego komano cyo cyaba bolari kaze gukiri no bio ni energy nuwese energy babari nabi dinga energy nuko rikoze oya ego munitirie musiburyo eri shafik Hanyuma rero aka nakameza sibyo wakabonye nakabonye okay ndaje neji neji oya bana tribu sasko na pel dustbin aka kantu kakora akazi kenshi bakifashisha muri office njye ugakoresha iki nyine ngo manze vuga ibiki gake ndetse muri busana urumva ututuntu tubatse mu offices urumva nk'umupatro ariko nakenera kwifashisha kunagamo mwese njyana ngiye kunyina nyine bindira mukemo so abantu muraza gukomeza mutwakira message ndashaka message nyinshi kuri iyi nk'umukobwa mwiza noneho waje muri takeover tugomba kukwakira muri game ya mbere kintu tujye kwakiriza nare bien sanga aka make up ufite ukuntu useka neza urumva nta kugora kubwiza ufite ku mufotoro mwiza ujya wifotoza ndareba nuko ndiyumvira nsanga nkwe kuzanira igisheke ndiyumvira nsanga ngomba kukuzanira umuwa urumva umuwa noneho deya dufite uyu munsi izi ni ingingo imwe ebyiri eshatu enye eshanu nakiguze senyisa zanjye ingingo eshanu ugiye kuzidukongorera zose uratugabanya nyina triki imwe ebyiri zikongoye uwo rye eshatu icyuma se kiri icyuma kujya nta cyuma uragikongo ese subizi urumva hari ukuntu nyine hari ukuntu hari ukuntu hano hari noroshye dore niho uri buhere bo ntabwo umva nyine n'umwana ibintu sinigeze mbikina byo ku oya shira kuryinyo aha so kuri kikora dore no tugingo rimwe n'uyu bashyize hiryinyo rimwe kabiri gatatu kane uyu ni triki banjye na mazina uyu ni triki uyu ni msimje mabobo none se hano biraza kwikata gute bigere hano boya wora gikongura cyose ahubwo utangira gerageza ndi hano arbitre Muyango kugisheke kumufata ubundi game tuyikina abantu bari kugufotora mu rugo ifoto mukazohereza hano na video bomba barire mufotore Muyango ari kurya igisheke basi banjye gukuraho bintu byo kandi ibyo byiza tankiyete urarya ntugire ikibazo nkongora ingingo ya mbere niyande niya triki ingingo ya kabiri ni yanjye inzara zawe ugiye kuzihora ubusa shyira kuryinyo shyira kuryinyo ndashaka kubona niba nzakuzanira kinono reba banza ukongore reba
Aha, turari. Ntabwo twaburara turi kumwe nawe dufite n'igisheke. Sinari kimwe. Basite kirogeje. Muyango ku gisheke haracuwamba ahubwo uri danje ufite inari kongo usuko ufite inari kongo yebo gakongo revuye iminota irangire nawe ukirangije changamukia message ndakuziribona ndikuzibona message ati buryo mbabarira nakubabariye nukuri ari kurya kamwasha no biri kujya uze murabirya hajyeho bino bidipstick ntacyo turi hasi iki n'umundi ya mbere ni trick iraba yamazeho uzi izo oya uzi lipstick amaze kurya sandrine ndabivuze n'ishaka uzi lipstick trick amaze kurya umubare wazo ayi eh akaje turahanugejeje ku ngingo ya mbere reka muri kamera hindukiza turebe Tricky, ugiye gukora iki? Yiwe! Shamura, David Photoshop. Zirari, ndashaka Tricky, njya hi yawe vuba baba mungorere nanjye yanjye. Azakari he? Aza, bako zakari yo mafoto ye dikuri imyango kugishe. Azakari. Yiwe! Ati buryohe nagura umwana mwiza ati muya basi sorry bakwihanganishije na wasa we ni igishoki cyawe ni ntago wacyogeje uswa nadikinyere kujengera yiwe Ndiye triki, mbega DJ dufite. Ahubwo we tugomba kujya tuzana ibyo kurya buri munsi. Yego, urabikunze. Triki, va uba nkongorera iyanjye mani. Oya na, birabira mugabane kiriya se. Oya na se muheho, chiki muheho. Urabyanze ejo, uzongere na we tukudeharinge. Na si ubyanze. Usubire se. Ubyanze. Ibyanze ndiro gasubiraho. Oya, akakabe. Ari kana ara amafoto. Oh my god. I like to come on game. Ana ara amafoto yawe ndi bukeke. Abantu bagufotoye urumva mu mufotore. Mu mufotore ni miti. Ndingo muri China baryaga ibisheke. Wa baryaga inzoka gusa. Muhe ndashaka bamufata ifoto ari gukoko. Inzoka n'ibinyamujojojo. Umva bino nago nabikora. Okay, urahera kuri yo hasi kugira ngo basi udasomana na trick. Oya, somana na hano na hano mnahurira nawe. Hano niho hagoya ahubwo. Aho Yesu wenda koi. Byanze hoya nago byanze nose reka nkubaze tugeze mu butayi hasigaye ibisheke gusa twabwirirwa wakati twa turi kumwe se nabwirirwa gutu wagikora urumva twebwe urugero twabaye ba mapengo
Ni wo sigaranye. Ngamwe tugisha menshi. Chaze trigone urundi rwego. Nindi refen. Mm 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 ibaze tugeze mu butayu handi hari amapfa n'inzara urumva hasigaye igisheke gusa kandi umubiri w'umuntu keneye isukari harimo amapfa kandi warutangiye gutaka amenyo urashaka gutaha uri mapengo oya urakirya aho nagize urahari utazi gukongora wagira ngo ni sikateri iri gukata ubwatsi bw'inka we noneho hano ikintu gihano wajyana gize isusi Mana we kumva umuntu wacitse aya mafoto rero tugiye mudutaginge we hano hari ikintu kitwa imipitiro amafoto ameze neza so DJ Trick reka mitengo shimira urumva tugiye kuzamukana vibe ya music abantu se sibishi ako hari amafoto muya ni zida ndarekotureba mbabarira umve ngo yes we kandebi wanje